baturage bakarere ka Kirehe banyarwanda mwese baturanye bacu ba Tanzania ndetse nabandi mwese akarere ka Kirehe kabujurije isoko mpuzamahanga rya kataraboneka rizwi nka Rusuma cross border market nimuze mutangire gufata ibyumba byo gukoreramo biri mu bubiko restaurant amangazini ndetse n'ibindi akirikare kubwiza bwabyo ndetse no kuba ari isoko riri ahantu horoca ubucuruzi bishobora gutuma mubona gukorera business mu gakire gifaranga ibyo mukenera kugura muri Tanzania muzabisanga muri iri soko mbibutse ko iri soko riri ku mupaka mpuzamahanga wa Rusumo unyuzwaho ibirenga 60% kwijana by'ibicuruzwa byinjira mu Rwanda. Ku bindi bisobanuro amagara kuri 41 37. Iri soko ni ryanyu.